So fro, ndagira ngo mbabwire ati noneho kuri kumva mwanyeretse urukundo, ngenda agarutse none mbabwira ati ndabakunda cyane bitewe n'ukuntu muri kugenda munyereka. Mumbabarire mu nsharinga kugira ngo nanjye mbashe kuba nazamuka hejuru. Uko nagiye mbabwira ati ngenda mbabwira ati mbafite ibintu bitandukanye ahangaha kuri iyi channel tugiye kuzajya ducishaho, aho tugiye kujya tubona comedy, tukabona inyarwanda n'ibindi bya muzika ahangaha. Njye naricaye ndavuga ati rero reka ntekereze ibintu bya muzika, ati sinakuntu nabikora bikazamuka bikagera hejuru. Nako nisanze imbere ya kamera rero nkubita flow za danger zose turi ku mihanda. Nagira ngo nkubwire ati niba ukiri mushyashya, ibuka ko wakanda subscribe, wibuke no gukora ku nzogera, uraba ukoze cyane. Kandi nkomeza kwibutsa mwakoze subscribe, mwarakoze cyane, Imana izabaho umugisha kuba mubasha kuba mwankurikirana. Kandi nanjye ndabakunda cyane, niyo mpamvu niseguye kugira ngo nanjye njye mbaha ibihangano bisukuye bimeze cyane, ibitari byiza mbite poubelle uko biba ari sawa cyane. Ndagira ngo mbabwire ati noneho ngarukanye n'indirimbo y'urukundo nziza cyane. Mwakomeje kugira mubazanya indirimbo ngo z'urukundo, ngo ibikindi nko utaziduha. Ubu noneho naje noneho kugira ngo mbahe indirimbo z'urukundo. Niba urikunda, niba uri mu rukundo, iyi ndirimbo irakureba hamwe na chéri wawe. Icyiza ni uko wayumva uri kumwe na chéri wawe, kuko ni nziza cyane, kuko nuramuka uyumvise ari wenyine uragira agahinda. Rero niyo mpamvu rero nagize ati ndavuga ati reka ntere agakamera, maze kugatera ndavuga ati reka nze mbatemo, kuko n'ubundi everyday murabatamo. Hari abantu benshi cyane rero mukomeje kugira ngo mubaza ngo inyogosho ngo yanjye, ngo ibiki n'ibiki. Ndacyabikomazaho cyane, kandi izindi video zose nzakora nzabikomazaho. Iyi nyogosho ngo ntikubereye, uwo muntu wateye comment ndamwiyamye, ndamwiyamye. Reka nkubwize ukuri ko iyi nyogosho yogosheshwa n'abakwaferi batandatu. Amadolari ihagaze ni amadolari 280. Njye ndacyayasubiramo, ndacyayasubiramo. Rero abantu muri kugira mwibaza inyogosho, rero hatangiye kubona hari abatangiye kwiyogoshesha izo ku ruhande ngo zimeze ukuntu, izindi ngo impara mu mutwe, ngo abandi ngo bayogoshesheje ngo izantuza, ngo kuko nyine ngo inyogosho nyine, ngo inyogosho nyine yakundaga kwiyogosheshwa n'umukinnyi ngo bita ngo niba ari Romelu Lukaku, niba ari indi, ariko nyine uri kumva nyine zari iza kera. Nawe baturika nkazane mu Rwanda agakana, Abanyarwanda bazagakunda. Urumva rero hari n'abandi benshi cyane mwakomeje kugira ngo mbaza ngo igicupa bafite ngo kiba kirimo iki. Igicupa rero kiba kirimo whisky. Ahangaha ni hano muri imyuka kugira ngo mbashe kuba nabaraperi. Udafite imyuka uba nta muraperi buriya ntajya unywa inzoga, ariko njye ntazo njye nywa, ninywera amazi, igicupa cya kirimo amazi. Ni nkuko nabwo nta muraperi utajya unywa itabi, ntabyo nywa naryo. Yagiye mbabwira ati noneho mwiteguye, chéri wawe wamuteguye neza, nze mbature akaririmbo keza cyane kandi kameze cyane. Kandi njye nkaririmba nawe ujye ugasubiramo, ugasubiremo nawe umere nkaho nawe uri kugasubiramo neza fresh. Twagiye. Umutima uraryana iyo ubabaye, gusa inkovu zawo zigufasha guhindura imyumvire. Ese waba ari wowe wagukunzeho kurushaho, wabifata gute? Nukuri iyo nkubonye everyday mpitamo kugukunda, uratambuka nkumva impumuro yawe niyo irimo kunkurura gusa. Ese everyday biba ngombwa ko nahora nkurota? Uri inyenyeri y'umutima wanjye igomba kumurikira umutima wanjye. Gusa iyo nkubonye mpita ngufatiraho irari, nkumva ndagushatse, ariko siko bimeze, siko nuko nkuko nashaka kubivugamo. Uri inyenyeri y'agatima kanjye, umutima wanjye urandya kurushaho cyane. Ahantu hose uri ngomba kugufatisha ukaba uwanjye, kuko ariyo mahitamo nahisemo. Murasaba Imana gusa uzame umuchéri mwiza, ariko nizere yuko uranyegereye. Egera ahangaha ugwe mu gituza, ni wowe marayika w'umutima wanjye. Wibutse yuko ko wibotse ubwami mu mutima wanjye bwanditseho stop, ko nta wundi muntu wemerewe kuba wabwinjiramo atari undi, atari wowe. Egera mu gituza cyanjye ungwemo, umutima gusa urimo kundya. Yo so bro, ndagira ngo mbabwire ati akayimo nako kari keza. Niba ari mbi uzatere comment mbwira ati ikirimbo ntacyanze, ntabwo ari cyiza. Niba uri cyiza, niba ari nziza ukande like, niba ari mbi utere comment uvuga ati ikirimbo ntacyanze, nyitaye ku ruhande, ntabwo ari cyiza. So fro, wakoze cyane kuba wankurikiranye, ni byiza cyane. Reka dusubire ubutaha. Bye bye, ciao ciao. Kanda like.